Onjera wirebe. Onjera wirebe. Onjera wirebe. Niyo kaje mu kuri abije ngadenda nka kaburanda eh basi za pifura twanazimanuka twumvuka no biba bigenda binyo ah utangira mu biti mirongo ya pifura nanye mwogoshe nakindi sibyo se nina kugira wenda kunzi te vibe nanye mwogoshe neza yego nawe anakabushaje kubitamo twigendere narire uje mu musozi wa 17 nambutse aha nibwo nago kuri mabete ya maniga Dave Ndeko iriko nagarutse muri FTK kapire puti gureti kamera tayo kuzimu ndakwishubije mayire tubwine ufite umwete welcome to her kwingabyira mero y'amasigo kuboko n'igihingo byanga ndi gito cy'umuntu ejo ndi mva filimukara kwa shayitwari ndimo filimuka umufuko natangiye kubyimba niba byiga vuba n'amarira y'umucekeri kukirije cy'umugore apfa mucutse mama ni mari cyakanga umwe tuzasangira ubutaka ndabafite igisebe cy'umugore wari uri kubise akabwiruka mu mva kandi mu bitaro ngamasaha yarenze ngabadogiteri baseka nankuriye mu gatima bambwira sinarambuwe n'iminsi bwataga vawumwe ngo amaraso zose agasabye n'imama ngo ajye umutindi ngacika intege izuba ryamwatiye ngahinduka supaneti idateye umuti uzi ko urenze se nanjye mbona bagafashe buriya ni ubuntu kubona abajene basasiwe uzizi irarenze abarafifura buriya nkunda kumva ufite impano yo kuririmba ufite impano yo kurapa ariko banayisha ni usubwo waba urwana rapa niwe muraperi bemera se hano mu Rwanda urashoboye apifura ndamwemera hari n'abandi bajamo bariya ba kivumbi ndabemera abafayemani buriya ntabwo ari ibyaha nkubita akavasi ka fayemani tuje tujya no kuri bushayi ntabwo waba washoboye pingo wenda bushayi nawe napfa gusa fayemani akunanire Bamwana buriya nagize nagize amasomo ntabwo fitinga ibintu bye fitinga ibintu bye kabisa okay nkubita indi vesi imwe ya pifura none ntabwo se mbe nago kubise nka bushari ntabwo kubise nka bushari rero ndaburi okay ngaho nkubita ka bushari abushari tikiza irarenze zo tikiza baneje mweri tikiza twarira ne bidasava ngo buhahirane atatukiza ndavagira ne tikiza ngo ayayaya dimanga ya mbere na te ngira ko ngana mu manga isupu yabuze bukeye abunga turagira manga gitangira bugira ibanga ndagatukiza mutabande ndagize imanga ndafunga imanga arayitanga sinzaniza amanywa nijoro duhuka nabonye tikizo nubwo biba bisaba mikoro ngo amaniga dukomeza nijoro umuhigo namushimiko ahondabayatuki ndamatiyiti ugarakuriye ngivurizagaza amahinga tikizo nubwo mukunda ngo utangire kunyura mu utangire njyana mu cyumba ndakutuza uraza kubikunda gusa numva ukuntu nkunda gusa amatsiko amenya akagwa mu nda ukasanga bicaga ari babiri kubikora ku isiri uhagaze ngo nasigaranye amabiri na rubi nanjye hano magaze abiri ndimo buratareka na rubi ngo bibukurane na padiri
My dear blessed rero ubukarani bwawe Imana ikomeze guheremo imigisha uwo n'ibice. Sibyo? Amen. Ubukarani. Ubukarani. Ubonye nayo karize. Hari undi muntu ushaka kwiyogoshesha? Naho umuntu ngiye kogosha ndamuba chance ndashaka umuntu usanzwe nzi. Usanzwe nzi. Umuntu usanzwe nzi naba ari bose hano. My name is Kigali Clipper Zone. Hano ndi kogoshera umuntu mwana wigeze ubona cyabara amafara.
Mike bimeze bite? Ah nago nibuka amazina yawe. Witwa gute amazina yose? Yana Romeo. Hanyuma ngusanze hano kuri street. Nasanzwe nzi. Ya huko rike hano ni home. Waje kwitemberera bimeze bite? Naje gutembera. Ubu waje kwitemberera. Abantu b'umunyeshuri se. Zaraja kwiga kandi abandi babo. Kwiga hano hafi. Aha, mbwira ukuntu mwiyogoshera. Ni ordinaire nyine. Ordinaire. Ya, so. Urajene. Nabo murabona uyu mujene ukuntu afite fresheri. Ewa, ewa. Ya, nabo murazibona. Ya. Sinyabugogo ni rwose. Ari nyabugogo cyane cyane mu mujyi. Ecco che vai.